Muraho neza abakunzi ba People Member Empire. Muri gahunda yacu ya Menya Wige, uyu munsi tugiye kubabwira ubusobanuro bw'izina Focus. Focus ubundi ni izina rihabwa abana b'abahungu, rifite inkomoko mu rurimi rw'Ikigiriki cya kera cyangwa Fokasis, kandi ryagiye rikoreshwa cyane mu mateka ya gikristu no mu bami b'Abanyaroma. Inkomoko y'igisobanuro cy'izina Focus: Focus ni izina ry'abagabo rifite inkomoko mu Kigiriki, rikaba ryarakoreshejwe cyane cyane mu bihe bya Byzance cyangwa se Byzantine Empire. Igisobanuro cyaryo gikomoka ku nshinga phoke, bivuga ifi izwi nka phocaea yo mu mazi iba mu nyanja. Mu Gifaransa niryo bitaga nyiramahundo yo mu mazi, cyangwa aho bamwe bemeza ko rishobora gusobanura umunyabwenge cyangwa ufite ubwitonzi, bitewe n'igihe n'aho bikoreshejwe. Abantu b'ingenzi bitwaga ba Focus: Mutagatifu Focus, Saint Focus, azwi mu mateka ya gikristu nk'umuntu w'umunyamugisha waranzwe no kwakira abakristu mu gufasha abakene. Yishwe nk'umutambyi mu gihe cy'iyicwa ry'abakristu. Izina risobanura uwitanga, ukunda abandi. Focus.